Aba baturage baravuga ko batuye mu mudugudu ngo ariko ibyangombwa biranga umudugudu birimo umuriro n'amazi ntabyo bafite. Ibi byo kuba badafite umuriro w'amashanyarazi ngo bibadindiriza iterambere kuko bakora ingendo ndende bajya gushaka aho biyogoshesha, aho bashesha ibigori, imyumbati n'amasaka ngo ndetse n'abana babo b'abanyeshuri biga batani babona uko basubira mu masomo yabo. Twagiye duturuka mu manegeka twita ngo ni mu manegeka ari aho mu midugudu, hari n'abari bahatuye ariko kubera ko hagenda haturwa haragenewe guturwa, twese tuza tugerageza kugira ngo duture ahantu hamwe nk'uko leta yifuza ko tujya ku mudugudu. Noneho tuza gutura ku mudugudu kugira ngo tubone ibikorwa remezo bitworoheye nk'amazi n'amashanyarazi. Ubwo rero urumva ikibazo dufite ni uko tudacanirwa, tutabona ayo mashanyarazi. Birakidutwaye cyane kubera yuko nk'umwana akenera kwiga nijoro, ntabwo ashobora kubasha kwiga nijoro. Ikibazo dufite cy'umuriro ni kinini, cajinga amatelefone, kogosha, gusudira, ibikorwa mbese byinshi bijyanye n'umuriro. Nuko isantere ituwe, urabona gahunda y'umudugudu, umudugudu uzi ko ugenewe kuba wabona amazi, amashanyarazi, ibikorwa nk'ibyo, urubyiruko rukabona akazi, ibintu nk'ibyo, mbese niko agaciro k'umuriro nk'uko namwe mubizi. Akibarusha cyane nk'ubungubu umuntu agiye gusude wenda nk'urugi, umuntu afite nk'urugi rwa mitarike rwacitse nk'amapata, agomba kururimbura akarwikorera akarujyana ahantu hari umuriro. Aba baturage ureba ku maso ukabona ko banyotewe n'umuriro w'amashanyarazi, baravuga ko uramutse uhageze bakora ibikorwa byinshi bijyanye n'iterambere, ari byo baheraho basaba ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu n'amashanyarazi rege ko cyabegereza umuriro. Ikintu cya mbere twawukoresha ni byinshi, ni byinshi. Cya mbere umwana yabasha kwiga uko bikwiriye. Ikindi cya kabiri wabasha gushinga business. Nk'ubu hano muri uyu mudugudu hakenewe nk'icyuma gisya amasaka, gisya imyumbati, ariko turagenda tukajya muri Muhanga tukajya ahantu tugakora ibirometero byinshi cyane kubera ko nta muriro tugira mu mudugudu. Kubera tugira ubuvugizi natwe bakaduha umuriro, birakidutwaye n'iterambere dufite kubera nta muriro. Tukabasaba nuko badukorera ubuvugizi tukaba twabona umuriro tube twagira ubuzima bwiza n'iryo terambere. Rosine Kalisa, umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'ingufu n'amashanyarazi mu karere ka Kamonyi, aravuga ko iyo abaturage batuye kure y'ipoto batabona uko bakurura umuriro ngo bandika basaba bagakora urutonde rw'ingo bakarubashyikiriza ngo bakazaza bagasuzuma ubundi ibikoresho byazaboneka bagahabwa umuriro. Iyo baturiye kure y'amashanyarazi kure y'ipoto barandika badusaba kugezwaho amashanyarazi, bagakora urutonde rw'ingo zihari gusa kugira ngo natwe nituza gusura tuzamenye aho duhera na nimero za telefone. Noneho tukabashyira ku rutonde uko tugenda tubona ibikoresho tugenda dukorera abadusabye. Ubu dufite lisite ahantu hatandukanye abantu bagiye batwandikira gutyo. U Rwanda rukomeje kongera umubare w'abafite umuriro w'amashanyarazi, aho kuri ubu bamaze kugera ku kigero cya 67.2%, mu gihe biteganijwe ko mu mwaka w'2024 azaba ari 100%. Tungandame Munezero Pierre, Prime TV mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo.